Ni kaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere uje kuri cyano mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke. Uyu munsi rero mbafitiye liste y'ibintu ukwiye kureba umukobwa wifuza kugira ngo ubane nawe cyangwa se ukomezanye nawe. So mbere yuko rero ufata uwo mwanzuro, please banza urebe iyi myifatire ngiye kuguha cyangwa se izi karakteri z'uyu mukobwa mu gihe watekereje yuko mu by'ukuri umufitiyeho gahunda. Uyu mukobwa arakubaha. Guys, niba ubona yuko hari umukobwa mu kanwa ke hatari havamo ijambo rikwereka yuko wateshejwe agaciro, umukobwa ukwereka yuko akubaha ukuri, akakwakira ukuri, akagukunda ukuri, uwo ni umukobwa ukwiye gufata cyane ureka. So reba niba discipline ihagaze neza, reba niba uburyo abana n'abandi bantu abubaha nk'uko ashobora kuba akubaha. Icyo ni kimwe mu bintu bizagufasha cyane mu gutuma uyu mwanzuro wawe utazawicuza n'umunsi n'umwe, kuko wabonye ko afite ikinyabupfura kandi akubaha akanakubahisha ahantu ahariho hose mushobora kuba mukurira cyangwa se mugendana. Ushobora kuba ubana nawe, ese muri wowe waba ufite dute yuko utamwizera? Niba udafite dute, iki ni ikintu kikugaragariza cyangwa se kikukwereka yuko mu by'ukuri ari umukobwa muzakomezanya, kuko mu gihe utamufitiye dute, mu gihe umwizeye, mu gihe umuziho yuko agira ukuri muri we ibyo avuga byose, ukabona yuko bifite bihura n'ibikorwa ashobora kuba akwereka, icyo ni ikintu cyiza cyane ukwiye kumurebaho. Ese uyu mukobwa yaba agucallenginga mu bitekerezo? Iki ni ikindi kintu wowe musore ukwiye kureba ku mukobwa. Niba ufite umukobwa woroshye cyane ugira ikintu uyu munsi ukabona ibintu byose kuri we bibaye yego yego, iki ni ikintu gikomeye cyane. Ugomba gushaka umukobwa mu by'ukuri ugucallenginga mu bitekerezo, uguhereza amayide ubona yuko ari mire, ubona yuko mu by'ukuri muri kuri kategori imwe, sibyo? Mutekereza kimwe, mufite vision imwe. Uwo niwe mukobwa mu by'ukuri nakugira uzana ugashyira mu mago, apana kuzana ba bandi ubona yuko ibintu byose amaso aba ari kuri wowe, ariko ntabwo ari wa muntu ushobora gutekereza agucallenginge akwereke ati ya opinion wambwiye mu by'ukuri ndabona yuko imeze gutya na gutya. Iyo wabonye umukobwa nk'uwo nguwo uba watomboye cyane. Umukobwa uguhereza motivation mu bintu ibyo ari byose ushobora kuba ukora, uyu ni umukobwa wo kubaha cyane. Ni umukobwa mu by'ukuri navuga yuko agufitiyeho urukundo kandi afite vision nziza kuri wowe, kuko ashaka kugira ngo mu by'ukuri uzavemo umupapa mwiza cyangwa se uzavemo umugabo mwiza, akubonamo ibyiza buri munsi. Ni nayo mpamvu ubona yuko adahwema n'umunsi n'umwe kugutera inkunga mu bitugu cyangwa se aguhereza, agukushinga, aguhereza morale kugira ngo mu by'ukuri ugere kuri cya kintu cy'inzozi ushobora kuba wari ufite mu buzima bwawe. So icyo ni ikintu cyiza cyane, nukimubonaho nturebe iruhande. Uyu mukobwa kandi uzasanga hari ibintu byinshi cyane uhuje mu buzima, hari ibintu ukora buri munsi buri munsi ukabona yuko mu by'ukuri murabihuje, bitewe n'uko icyatumye mukura akenshi ashobora kuba yarakubonye akabona yuko hari ibintu byinshi mushobora kuba muhuriyeho kandi mukunda mwembi. So iki rero ni ikintu cyiza cyane mu guhitamo umukobwa, ukamekinga shuwa yuko hari ibintu byinshi cyane mushobora kuba muhuriyemo. Urugero, ashobora kuba akunda umupira nawe ukunda, birashoboka yuko akunda gusenga nawe ubikunda, birashoboka yuko ukunda gusohoka nawe abikunda. So icyo ni ikintu cyiza cyane, nukimubonaho mu by'ukuri ntumurekure, kuko hari byiza ashobora kuba agufitiye mu bihe biri kuza imbere. Naho nubona yuko hari ibintu byinshi mudahuje, urugero abantu benshi bakunda kumbaza bati uyu mukobwa arakijijwe ariko njyewe ntabwo nkijijwe, eske ibintu dushobora kubikomezanya hamwe? Ibi bintu nakubwira ko bishobora kukugora cyane mu gihe mudafite ukwizera kumwe, ejo cyangwa ejo bundi mukajya mu mago ugasanga bizanye induru, umwe ashaka kugira ngo akomezwe, uwundi arashaka kugira ngo
mujye muri moske urabona yuko hari ibintu byinshi mudahuje so ni byiza yuko ubanza kureba niba hari ikintu mushobora kuba muhuje kugira ngo ufate iyo decision yo kuvuga uti reka dukomezanye reka mushyire mu mago ikindi ahangaha niba uyu mukobwa muri kumwe mumaranye igihe runaka kirekire cyane ukabona yuko amaranga mutima ye ntago ahinduka ahora ari wa wundi ntago ari wa wundi uba akazuyaza uyu munsi ukabona yaje ashyushye ejo ukabona yakonje uyu munsi akakuhereza challenge kutesha umutwe cyane ejo ukabona yahindutse yabaye marayika niba ubona yuko ari stable uyu ni wo mwanya mwiza wo kugira ngo umwereke yuko mu by'ukuri wageze ku mukobwa w'inzozi zawe so umukobwa udahindagurikanya mu miterere ye ukabona yuko agumye kwizima ukabona yuko feelings ze zistable uwo ni umukobwa mwiza cyane ukwiye gufata mu by'ukuri utazakuzanira ibintu bya drama nyinshi cyane mu buzima bwawe icyo ni ikindi kintu cyiza cyane kimuranga ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa ashyira imbaraga nyinshi cyane kuba yashaka yuko umubano wanyu utazamo agatotsi cyangwa se ngo uhungabane ahora areba niki kitagenda agashaka uko yashobora kose kugira ngo ibintu byose bijye mu buryo muri makeya ntago areka ko ari wowe gusa ukora cyane uhinga cyangwa se ukora ibishoboka byose kugira ngo umwereke yuko umukunda ahubwo nawe ubona yuko abishyiramo imbaraga kandi akakwereka yuko muri kumwe muri uru rugamba haba mu byiza cyangwa se mu bibi imiryango yabikunda yabyanga urabibona yuko mu by'ukuri murashyigikiranye kandi ari inyuma yawe nta nubwo akurekura n'umunsi n'umwe iyo ni karakteri nziza cyane ku mukobwa wifuza yuko washyira mu mago umunsi umwe akazaba mama w'abana bawe ikindi ahangaha usanga uyu mukobwa yiyitaho mu buzima bwe bwa buri munsi sibyo ibi bisobanuye iki uyu mukobwa ntabwo ari umunebwe uyu mukobwa ni wa wundi uzi gushakisha ubuzima kuko avuga ati ejo cyangwa ejo bundi udahari ese ubuzima ushobora kugenda gute so usanga ashakisha mu buzima umunsi ku wundi agashaka kugira ngo mufatanye aho kugira ngo abone yuko ibintu byose aba ari wowe ubiprovidinga aba ari wowe umuhaye amafaranga ahubwo nawe ashaka uko ashoboye kose kugira ngo ashakishe nayo amafaranga aratekereza cyane ati ese ejo cyangwa ejo bundi udahari ubuzima bushobora kuba bwagenda gute so niyo mpamvu ubona yuko ashakisha ubuzima umunsi ku wundi kugira ngo nimukura cyangwa se mukabana uzasange ubuzima bwanyu mu by'ukuri butari ku muntu umwe gusa ahubwo nawe agufasha uko ashoboye kose so yiyitaho uko ashoboye kose kandi azi gushakisha ubuzima icyo ni ikintu cyiza cyane ukwiye kureba ku mukobwa mu gihe ugiye gufata umwanzuro wo kumuha umuti ngiye gushaka umugore wo gushyira mu rugo cyangwa se umukobwa tuzahorana ubuzima bwanjye bwose uyu mukobwa afite inzozi ze sibyo umukobwa afite intumbero ye umukobwa afite dream ashaka kugira ngo azabeho mu buzima buri kuza imbere ahangaha ibi byose arabiganiriza ntabwo ari wa wundi wicara avuga ati ibintu byose umugabo niwe uzabikora cyangwa se uyu musore najye ku ishuri yige ubundi nicare mu rugo aba ari we uprovidinga buri kintu cyose uyu mukobwa arashakisha kandi afite dream arajya ku ishuri arashaka hirya no hino kugira ngo nawe azabe icyo yumva yifuza kubaho mu buzima kuva kera kuko buri muntu wese agira inzozi unabajije n'umwana ukamubaza uti uzaba iki mu gihe kiri kuza azakubwira icyo yifuza kuzaba cyo bitewe n'izo nzozi so uyu mukobwa rero uzasanga afite icyo kintu muri we uyu mukobwa kandi uzasanga yirinda ibintu bya drama sibyo uyu mukobwa uzasanga adafuha cyane bya bindi biri ku rwego rwo hejuru aho akubuza abantu bose inshuti zawe zose z'abakobwa agerageza kugendera kure ikintu icyo ari cyo cyose mu by'ukuri cyatuma yinjira cyane mu buzima bwawe akagenzura uko ubayeho sibyo aguhereza iyo freedom kuko abibona yuko mu buzima ntabwo ari ukubana gusa na boyfriend na girlfriend so aguhereza ubwo uburenganzira bwawe bwo kwisanzura ukaganira n'abandi ndetse nabo bakaganiriza bakakuganiriza
ya icyo ni ikintu cyiza cyane nubona umukobwa utazana intambara, umukobwa atahora ari muri telefone yawe acekinga buri kintu cyose, umukobwa ubona yuko mu by'ukuri akwizeye ijana ku ijana mu buryo bwo ari bwo bwose, umwibyira ukuri ukabona yuko abihaye agaciro cyane. Uwo ni umukobwa navuga yuko wo kwitaho cyane aho kugira ngo ya uhitemo abandi. Ikintu ahangaha cya nyuma ni ikihe? Uyu mukobwa murakundana ijana ku ijana. Ibi bivuze iki? Ubuzima mubayeho wowe nawe wumva yuko ari nka paradiso, sibyo? Wumva yuko ntago ari wowe wumva bukeye kugira ngo wongere umuvugishe cyangwa se umuhamagare cyangwa se mubonane, kuko yoroshya ubuzima cyane. Ibintu byose ntabwo bigira intambara, you know, wumva kuba yakwicara iruhande byabaho nk'imyaka igihumbi. Niba ufite iyo feelings yo kumva yuko kuba umufitiye mu buzima bwawe ari cyo kintu kikuzanira umunezero, icyo ni ikintu cyiza cyane mu by'ukuri. Nakuhamiriza yuko ari wa mukobwa wari urindiriye uw'inzozi zawe. Uyu mukobwa yakwakiriye ukuri, ntashaka kugira ngo aguhindure. Hari benshi baza mu buzima bwawe ukabona yuko batangiriye kuri A bagejeje kuri Z bashaka kugira ngo uhinduke akantu kandi, ariko uyu nguyu arabikwereka yuko yagukunze ukuri, ntashaka kugira ngo uhinduke na gatoya. Ibi ni ibintu byose rero bikugaragariza yuko agukunda umunsi ku wundi. Ya nibi bintu rero narimbafitiye uyu munsi, nizera yuko mu by'ukuri hari uwo birafasha kandi mu gufata umwanzuro muri iyi minsi murimo murafata abakobwa mubashyira mu mago. Mu by'ukuri banza ushishoze neza ejo cyangwa ejo bundi utazicuza, bitewe n'uko wabonye umukobwa w'ikizungerezi ariko utitegereje mu by'ukuri iyi myifatire mba naba ahaye. Nizere yuko rero video y'uyu munsi ibafashije, kandi niba bigufashije wibuke uyihe thumbs up, ikindi usharing n'inshuti zawe kugira ngo mu by'ukuri ifashe n'abandi. Muri byose navuze ni ikihe kintu ushobora kuba umubonaho? Niba wakibonye ukidusangiza aho ngaho muri comments. Naho buta rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao, bye bye.